Ah, banguka hano ni Gisusu gushaka, ndashaka kugira ngo agire akantu nkubwire. Wende. Ni Gisusu. Ibyo bisusa se n'ibigenda bite? Mbara ubwo urazunuka, ubundi ubwo uvugishije neza umuntu. Uzanye uduki se? Oya. None se wanije kuri telefone? Dore imvura buri munsi iragwa, buri munsi hahomba. N'ubu ngubu nabwo naje nanyagiwe nuko mpise nunguka none ahangaha. Hasha, uzi ko rubanda neza neza musetsa sha, imvura yose njye yarankubise, izuba rirantwika, ndizirikanywa amazi, nizirika imikoba mu nda, na telefone yanjye nyikwamiraho sinayigurisha, none urashaka sha ngo nyiguhereze? Ese ubu ngubu ukuntu iz'amayinite niyo twaba utunota tubiri. Mbabarira, abantu muri iyi minsi basigaye bateka imitwe, bakaza bisabishwa amatelefoni bakayatwara. Nta muhungu ejo bundi batwaye telefoni ku muhanda. Nanjye mfate iyanjye nyiguhereze sha, nariziritse izuba ryose se, imvura inyagira, izuba rinkubita. Wanyimye telefone. Nanga kuyirya, none se? Wanyimye telefone. None se yawe iri? Njyewe nta telefone nigeze ngura. Nayo watunzeho se? Oya. Nta telefone wigeze utunga? Ese ko ngewe iyo mbonye umuntu niza nimero za mama, ngewe nzizi mu mutwe, ni ukumubwira utunota tubiri twonyine agahita anguriza amafaranga. Ni agatelefoni kamwe wari ufite mbere ukakagurisha, ntako wari ufite? Si iyo ngiyo nyine ko nayigurishije, ubwo ndayifite. Warayigurishije, niwahashyamo ibyo kurya ukabirya? Ntarabiriye. Noneho wowe urumva uzasubira ahantu waneye, urumva? Noneho wowe ugire gute? Ubwire ahantu wicaye, ubabwire ati: "Nkeneye iki? Nkeneye telefoni yanjye." Noneho bizagenda gute? Bya biryo bizasubira mu iduka wabiguze. Hamwe mu iduka waguze ibiryo, bazagusubiza amafaranga, uyasubize uwo wagurishije telefoni, ubundi akugaruze telefoni yawe. Ndumva ariyo nama nakugira kuko Ubwo se njyewe wowe iyanjye- ukumva ibyo bintu byashoboka? Ngwiki? Wowe ukumva ibyo bintu byashoboka? Bidashoboka se, telefone yanjye noneho ninayiguha? Niba ari inama mba nkugiriye, ni inama mba nkugiriye. Ese ko- Niba ari muri wese, wese wicayemo yaruzuye. Ntabwo mbizi, mperukayo inyuma kuno. Nicyo gihe uherukayo? Noneho rero niba ari icyo gihe uherukayo, sibyo, wowe uzagenda ujya muri iyo wese, urumva, wowe utakambe uyisabe imbabazi ati: "Nshaka ngo mungarurire ibyanjye, ubukene buranyishe, nshaka kugura telefoni ngaruze mu iduka ry'abandi naguzemo ibyo kurya." Mu iduka noneho nabo nubaha ibyo kurya byabo, bazakugaruza iki? Amafaranga. Noneho ayo mafaranga nibayakugaruza, wowe umuntu wagurishije telefone uramwibuka? Mafu, kamubwire so nyimye telefone. Ese wowe nsubiza wa gicucu, umuntu wagurishije iyo telefone uramwibuka? Ndamwibuka. Aha, uzagenda rero umusubize ya mafaranga. Noneho narangiza agire gute? Usubirane telefone yawe, ujye ushyiramo nimero za mama wawe, ubundi ujye umuhamagara. Simukadi yaratakaye. Eh? Ariko kamubwire. Niba simukadi rero yaratakaye So nanone. nyimye telefone, nanjye sindakubwira amakuru ya chérie wawe. Ya chérie? Chérie wawe, chérie wawe. Simfashe se? Ibyo gufashe se biki? Oya sha mwana. Mbwira niba urabanza Mwana, mwana zi. Wowe niwo mwaka wa mbere ugiye gutangira guhura nawe. None se? Urangiza telefone nkubwire amakuru ya chérie wawe. Chérie wanjye hari utuntu waba umuzi nko nyamuneka? Utugeso twinshi twinshi, noneho tutari na twiza, tubi twonyine. Eh? Tubi, utugeso tubi gusa gusa gusa. Eh, twararyamanye. Mwararyamanye wowe nawe? Eh. Tayari ubu umutezi wawe wanduye. Eh? Jewe ndabizi neza. Eh. Jewe n'izo telefone ndakubwira n'ibindi byose. Mbwira, muratse guhamagara. Eh? Ngo bigenda gute? Ese mwakoresheje agakingirizo? Ubwo ari nako ntabwo wigeze wandura. Mwana we. Reka mbanze mpamagare, utaza kunsakuriza. Eh? Ndahita nkohereza amakuru yose. Mwana we, ubwo. Hano se haba ama network buriya? Narahaba. Haba ama network. Chérie wanjye, ubwo se ndaya koko mwakabyaramye? Umuhungu mumbwiye ko atari babiri bamumbwiye. Eh, haba network. Aba network. Gusa yuko amuzi. Baje koko. kuvugana nawe. Eh? Ubu n'udufaranga bagiye kutunyoherereza. Eh. Tayari ubu ngiye kukubwira ingeso za chérie wawe. Mbwira koko. Ubuse ko utangiye kwigira nk'umuntu ugiye kureba ubu, nimba ikubwira ntabwo urarira? Wapi. Chéri wawe aguhereza umunsi wo kuwa gatandatu ngo abe aribwo muhura rero? Niko yambwiye. Ariko uzi ko chéri wawe asambana? Agira ute? Chéri wawe arasambana bibe Bana bimwe we. by'insazi. Uzi uko ngira none se ubu ntaba yararwaye sida we? Ahubwo se ubwo wakoresheje prudence tayari? Niba utarayikoresheje kakugeza. Cyangwa se niyo mpamvu umugongo urya, njyewe njya mu myitozo, urumva? Noneho najya mu myitozo, ariko se ko bambwiye ngo umuntu urwaye sida, urumva, ngo ince z'imibiri ngo ntabwo zibasha kugira ute, kugororoka. Nyamuneka, ubwo icyo kibazo nticyaba cyarama? Hey. Ntabwo ujya ukiyumvaho se? Eh? Niyo mpamvu utagisohoka ngo ujye hanze kubera gutinya imbeho, nta nubwo ucyoga. None se none ubwo nzakora iki? Siko afite aba chéri abo batanu. Ngo Nabo bangahe? wa gatandatu. Ngo bangahe? Batanu. Ndamubaza. Ni batanu. Uririrwa se umubaza? Uririrwa umubaza ugira ngo ni batanu, wowe ukaba uwa gatandatu. Niyo mpamvu yaguhaye umunsi wo kuwa gatandatu ngo abe aribwo uzajya uza, kandi abandi bose baza kuwa gatanu saa 8, saa 8 baba bahari. Kuki aguhereza umunsi wo kuwa gatandatu saa 12, abandi baba bahavuye? Niyo mpamvu rero nawe sida irakwica. Eh? Nari nzi ngo byibuze ni n'umutezi, ntabimajije kumunogonora. Rero ujye kuryama wowe ubitekerezaho, ahubwo wibuke gufata imiti hakiri kare. Gusa urakoze. Ese koko nibyo cyangwa urambeshye? Oya, ntabwo ndi kukubeshya, ahubwo ujye gufata imiti hakiri kare. Turiya twari incamake nari nkuhaye. Ngwinyi, ngwinyi. Zari incamake. Hari n'utundi nari nibagiwe kukubwira. Gute se? Umuntu wa mbere chéri wawe akunda aza ku wa mbere isaha ya saa 8. Tokabazemo. Undi akaza ku wa kabiri isaha ya saa 8. Wowe uri uwa nyuma mu bandi bose. Ikintu kimbabaza ni iki? Ni kimwe, uko umusore mwiza nkaho ari we imyanda yose ayisohoreraho. Tata, imyanda. Ibaze guhera ku wa mbere, ugakurikizaho ku wa kabiri, mpaka ku wa gatanu, ukaza uri uwa gatandatu. Ariko se ubu koko uvugishije ukuri, ubu muri iyi minsi hari umukobwa muzima wabona koko? Uzi ukuntu twakundanye, ambwira shanga aracyari isugi sha, none n'ibyo ngibyo atangiye kunkorera. Ujya kuryamana nawe usanga ni isugi. Ibyo nabizi, nabyo yarabikora. Ayo magambo wiyambwira, rekera. Sawa, ubwo wihutire gufata imiti hakiri kare. Ufata iki? Imiti. Abisambana nta prudence gusa, emera nyine uyirwara.